Niwe ngo nta Hoya, ndakubaza, hoya, ndakubaza. Reba, hoya. Nziza. Ni byiza. Amakuru yawe se? Amakuru ni meza. Ya nwa ngo bita Shuka Boy nyine. Yego. Amutipe arakubye ko agukunze nyine, uzaza kugusura. Yego. Hmm? Ngo bakwita? Banyita Shuka Boy, wa mutipe nyine wakubwiye ko azaza kugusura. Wow, ni wowe? Yewe. Meze neza sho. Meze neza, bébé. Meze neza cyane. Sinari nkukumbuye cyane pe. Urumumbuye. None se? Oui. Mwene umusisi twazabonanye. Okay, ngaho panga umunsi tuzabonane, wenda ari nko muri weekend, kuko indi minsi mba ndi mu kazi. Nko muri weekend? Yego. Okay, tuzapange ko kuwa gatanu, ndumva ari byo byaba byiza. Kuwa gatanu? Kuwa gatandatu. Kuwa gatandatu nyuma ya saa sita byakunda, nta kibazo. Okay, I love you. I love you so much. Okay, sawa, bye. Yego, bye, kandi urakoze. Sawa. Karibu. Shirangiye ntegereje se. Umeze neza mwa. Amakuru se? Ese we umeze ute? Meze neza. Yego ko, iminsi myinshi pe. Ja, kuri twese nari Yego, mukumbuye ko. cyane. Yego ko, ntabwo uhamagaye ndakubura kuri telefone. Yego. Ngo ni ikibazo cy'ama network. Sha, wasanga ari network, gusa nayo ngukumbuye pe. Nje nanjye nari mukumbuye cyane. None amakuru ya wa mutipe? Amakuru ye ni meza. Ngo Zidane, hari akazina bajya bamwita ngo nimba ari inde harya, ngo nimba ari inde, ntabwo njya nkunda kukibuka neza. So ngewe bitewe n'ukuntu mukunda cyane, ntabwo njya muvuga mu izina. Nimba ari Sugar Boy. Mbese gusha uriya mutipe ndamukunda cyane. Ewe we, none se bimeze ute wowe nawe? Sha, meze neza. Wanyanze? Ntabwo nabikora nyine, ni uko ari iminsi tu. Iminsi wabaye kiza byatari. Koko se? Sha, merci. Navuze ati ninja kureba no munsi ndaguha akagift kameze neza byatari. Yego, wakazanye? Akazanye. Umva, nduba afite amatsiko. Umuneke n'umubazi. Mwari. Ukunda muri ino minsi cyane byatari. Byatari. Sha, nanjye nyine kumva nyine ari uko tu, nanjye numva nari naranagukumbuye erega. Uretse ko uri bumbeshe, ni uko nakujya dore ko kagati k'agapera, uretse ko utakibuka. Oya, ndacyakibuka, ntabwo nakibagirwa. Nategerezanya amatsiko wawe. Umva, urakoze cyane. Ubundi wabimenye ute ko nkunda biswi? Uranyabye se? Ndayikunda cyane. Mbese muheruka kuvugana? Duheruka kuvugana, yarampamagaye, ambwira yuko tuzahura ari kuwa gatandatu ikigoroba. Yego. Sha, ni byiza cyane, gusa nanjye sinzi ukuntu namubonye mbona ameze nkaho akunda udukobwa cyane. Yego se? Ngo pe. Sha, njyewe rero naramubonye Sinzi. numva ndamukunze nyine, nawe ko nyine ankunda. Gusa nyine ubwo wenda ibyo umubonaho njye ntabwo ndabibona pe. Sha, nyine ujye ugira amakenga tu, ujye ugira amakenga, nubwo nyine akubwira ko agukunda cyangwa wenda nawe ukaba umukunda, ariko nyine jya ugira amakenga, ntuzamwimariramo cyane. Imana izamfashe pe, Imana izamfashe kuko ndamukunda cyane. Yego, uramukunda. Sha, ni byiza, gusa urukundo ni rwiza, ariko nyine tuba tugomba kugira amakenga. Yego, nta Uri inshuti kibazo. yanjye rero, ntabwo naguhisha, sibyo? Yego, nta kibazo, urakoze kumbwira gutyo, ubwo nzajya nyine ndebera kure ndebe uko bimeze. Wawe kangende nari nyuze hano kugira ngo usuhuze, gusa ndabona umeze neza pe, umeze neza nk'umuntu uri mu rukundo kabisa. Meze neza cyane, iyo uri mu rukundo byose birashoboka. Eh. Wumva uri crown yabyo. Yego sha, ngaho reka ngende ngeza ku muhanda. Nta kibazo. Ngeza ku muhanda. Twasangira se? Twasangira. Meze neza cyane pe. Ntabwo nabyihererana, ntabwo nabyihererana. Nimero y'irihera. Alo, muri umeze neza sha? Ntabwo uzi ibintu mbonye. Suzi wa musheri wawe nakubwiraga sha, mubonanye n'umukobwa ingora naguteruye ntiwareba sha. Nanjye ndabibonye, nanga kubyihererana. Mbabarira uze duhure, mbabarira uze duhure nkwereke, mbabarira uze duhure nkwereke ukuntu twikorera. Sawa, ngaho mbwira. Sawa. Perezida winsuhuza, ibintu umbwiye nibyo kuri telefone, ko numvise umpamagara umbwira ko chéri wanjye ari kumwe n'undi mukobwa? Nibyo, 100%. Nabona ngiye kukwereka ahantu bari. None se? Aranamuteruye. Oya, ngaho munyereka. Ni hariya imbere n'ubundi nkiva iwanyu gatoya. Oya, munyereka kuko ndamukeneye cyane. Aho uretse arambona, ako gakobwa bari kumwe karambona. Sha, tugende mukwereke.